Kugabanya ibyonnyi mu rutoki n'imizuzu ukoresheje uburyo bwo gusukura inguri zo gutera no gutega ibishorobwa ukoresheje imitumba. Amashanya ariyo dukoko dutoya cyane tutagaragara n'amaso n'ibishorobwa bishobora guteza ikibazo gikomeye ku gihingwa cy'urutoki rwawe no mu mizuzu. Muri aya mashusho, muriga uburyo bwo gutegura imibyare n'uko ukoresha uduce tw'umutumba w'insina mu gufata no kurwanya ibishorobwa bidufasha kugera ku musaruro uhagije n'igihingwa kimeze neza. Inguri z'imibyare zafashwe n'amashanya ndetse n'ibishorobwa zisukurwa hakoreshejwe kwinika izo nguri mu mazi abira mu gihe cy'amasegonda 30 ukica ibyonnyi hanyuma ukabona imbuto yo gutera isukuye. Mbere na mbere ihitamo inguri ku mibyare itarwaye hagati ya santimetero 20 na santimetero 26 kuri buri nguri. Koresha icyuma uhate inguri ukuraho imizi naho yangiritse hose kugeza ibaye umweru mwiza. Ntukoresha inguri zifite imyobo myinshi y'ububore cyangwa ibishorobwa. Koresha gusa inguri nziza nzima zivuye ku mibyare itarwaye. Gusukura inguri ukoresheje amazi abize ukenera inkwi zo gucana naho gucanira. Icyo gucaniramo amazi gifite ubugari buhagije ku buryo uburebure bw'inguri burengerwa n'amazi. Amazi ahagije yuzuye icyo gikoresho kuva kuri 2/3 kugeza kuri 3/4. Igitebo gifite imikondo cyangwa aho bafata kifashishwa mu kwinika inguri mu mazi abize. Ibice by'imigozi birebire bireshya nibura na santimetero 60. Inkoni ikomeye ireshya na metero 2.5 cyangwa 3 z'uburebure. Utubuye cyangwa ibishyimbo 30 n'icyo kubishyiramo. Muri aya mashusho turakoresha utubuye. Mbere na mbere tegura amashyiga uterekaho cya gikoresho kirimo amazi. Cyuzuza amazi kugera kuri 2/3 cyangwa 3/4. Zirika buri impera y'igice cy'umugozi ku mukondo w'igitebo, ukora ipfundo. Nyuza inkoni muri buri pfundo ry'umugozi. Hakenerwa abantu 3 bo gusukura inguri. 2 bazamanura igitebo kirimo inguri mu mazi abira bafashe inkoni igitebo kimanitseho, mu gihe uwa 3 azaba ari kubara igihe nyacyo inguri zizamara mu mazi abira. Igihe usukura inguri nkeya, ushobora gukoresha umufuka mu mwanya w'igitebo. Ni ngombwa kwinika inguri mu mazi abira mu gihe gikwiye. Nuzinikamo igihe gito, ibyonnyi ntibizapfa. Nurenza igihe gikwiye, uzangiza inguri, ntabwo zizaba zigikwiye guterwa. Ni ngombwa rero kwinika inguri mu mazi abize mu gihe nyacyo. Runda amabuye 30 mu kirundo kitanegeje santimetero 50 uvuye ku butaka. Mu gihe amazi atangiye gushyuha, ushyira inguri ihagaze neza mu gitebo ku ndiba yacyo. Abantu bafashe ku mpera z'inkoni bitegura kumanurira igitebo mu mazi yabize. Urebe neza niba umuntu ugiye kubara igihe afite twa tubuye. Manura buhoro buhoro igitebo mu mazi abira. Igitebo kimaze kugera mu mazi abira, umuntu ushinzwe kubara igihe atangira gupangura twa tubuye 30 kamwe kamwe. Ukuramo utubuye ku muvuduko udahinduka kugeza ku ibuye rya nyuma. Akabuye ka nyuma kakimara gupangurwa, igitebo cy'inguri kigomba guhita gikurwa mu mazi. Ibi biraduha icyizere ko inguri zasukuwe mu gihe gikwiriye kandi gihagije kugira ngo ibyonnyi bipfe. Nushyira inguri mu mazi yabize igihe gitoya cyane, ntuzabasha kwica ibyonnyi. Nuzimazamo igihe kirekire kandi nabwo uzangiza inguri, ntizibe zigikwiriye guterwa. Ni ingenzi cyane gushyira inguri mu mazi ku gihe cya nyacyo cyagenwe. Gusukura inguri mu mazi abira mbere yo guterwa byica ibyonnyi, ukabona imbuto nziza nzima yo gutera, bikazanaduha umusaruro mwiza kandi mwinshi. Ushobora kwica ibyonnyi by'igishorobwa urambika imitumba yatemweho mu murima. Umutumba uwucamo uduce dufite santimetero 20 z'uburebure. Rambika icyo gice ucyubitse kuri santimetero 40, ugenda ubikurikiranya bizengurutse imibyare. Iyo mitumba ikurura ibishorobwa ikabijyana hirya y'ibihingwa byawe. Ni byiza gushyiraho iyo mitumba mu mirima nka 12 za nimugoroba. Mu minsi 4 ya mbere ugenzure buri munsi ibishorobwa byafashwe mu mutego ubyice. Uhindure uruhande rw'umutumba uwubikureba hasi mu butaka. Igihe wasukuye inguri mbere yo gutera, ukanatega imitego y'imitumba ifata ibishorobwa, uzagera ku musaruro mwiza uhagije kandi n'urutoki rwawe ruzagira ubuzima burambye.